Umugabo dore ngo baramusohora ko kanya, umupolisi atangira kumukoma. Ibaza umupolisi uri gukubita umukire umeze guca. Uyu mugabo ni umukire, baramuzi, yari atunze imiryango myinshi. Papa, dore abapolisi. इज्जत से कहता कुत्ता Gute watinyuka gutuka करवा दिया wa mwicanyi we? Umukobwa wawe andinyuke gute? के ऊपर हाथ उठाता। Gute watinyuka gukubita abapolisi? Dore abapolisi ngo baratangira kumuhimbira. हमने सीधे से लगा Twari dutewe ishema nawe igihe watwitaga yuko turi umuryango wawe. छीन ली। तुम्हारी भी तो लड़की है क्या? Gusa waradukoreshaga ufite bizinesi zawe wishakira. हमारी सारी खुशी। Kubera icyo abakobwa bacu wabangirije we? Mumutere! Dore ngo baratangira kumutera amabuye. Umukire yari yarabagaburiye, dore ngo baramwitura inabi. Ugira Imana yitugwa ineza n'uwo yahaye, ibi nibyo bakunda kuvuga. Umukobwa we dore ngo biramurenga. Za filime z'ubwenge mudasobwa mugasobanuye. Mugabo nta kindi bakoze, baramufashe bamunaga mu modoka. Dore umukobwa we ngararira. Umugabo ni umukire. होगी नहीं है। We, muri gukora ibiki? Hello hello. We, musubire inyuma. मैं कहना। Niba mumuburanira, mumuburanire mu rukiko. Hano ntabwo turi mu rukiko. Mama, byuka! को क्या हुआ? Mama, bigenze bite? Mama, byuka! Bigenze bite? Ntabwo mbizi. Umukobwa yitegereje gutya sasa, abona mama we amaze gufata sleeping pills, bya binini bisinziriza byose, ahise abifata arabinywa. Kurikira unarebe. Dore umukobwa ngo arava agahinda ni kose. Nyakubahwa, मेरी mom ने नींद की mama wanje afashe ibinini byinshi. Mom को बचा ली। Ndakwinginze mumfashe mumutabare. कौन से शादी की है उसने? Nyoko ibyo akoze yari abikwiriye, ibimubayeho biramukwiriye kubera ko yashyingiranywe n'umugabo w'umunyabyaha. Umva abapolisi ngo barakindaga umukobwa. Ndakwinginze nyakubahwa. पैर में डालो उसे। We, mumufate mumushyire mu modoka. उसे arrest करवा दिया अब। Twatumye bamufata baramufunga. Kano kanya kampani ni yacu, dutangire dukore sasa. Oya. फिलहाल पूरी मीडिया की नजर इस कंपनी पर। Kano kanya muramutse mugiye muri kampani, company black listed हो जाएगी। bashobora kuyifunga kandi namwe bikabagiraho ingaruka. Umugabo uriya ni umunyabwenge. उसकी लीगल टीम को ये अपील करे। Mbere yuko abanyamategeko be batangira kumuburanira, सारे गुनाह रामकृष्ण को Raju agomba kuba yemeye ibyaha byose करना होगा और तब तक उसे ndetse agahita anegura ku mwanya w'ubuyobozi mukuru. और उसके बाद Nyuma na nyuma, सारे signing umukobwa we niwe uzaba uri gukontorora kampani. उसे अपने कंट्रोल में लाना होगा। Umukobwa we niwe uzaba uri gukontorora kampani, tuzamukoresha सारे दरवाजे tumwereke aho agomba gusenya n'aho atagomba gusenya. Akazi kacu kazahita gatangira ndetse n'akanje gatangire. Umva imigambi y'abagabo. Uyu mugabo bagomba gukora ibishoboka byose akemera yuko yishe bari abantu akiri muri gereza, mbere yuko abanyamategeko be bose baza kumuburanira. और कर देगा तो घंटा फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने कोई जुर्म नहीं किया और मैं मेरा कोई हाथ नहीं है। भाई को कोई आदमी पसंद नहीं आता तो उसका सिर कटवा देता है। तू लकी है, तेरा सिर्फ साइन ही। Wa mugabo, uri umunyamahirwe चल साइन कर। kuba bifuza yuko wasenya gusa. Sign नहीं करूंगा। Ariko ibintu muri kuvuga ntaho mburiye nabyo, si ndi umunyabyaha. Hari aho ntaho muhuriye ngo iki? He. Sign तो तेरा बाप। Ubu ngubu rero ugomba kumenya ko hari aho muhuriye. Ako kanya umugabo ageze guca aho bari kumuhata muri gereza ngo navuge yuko ari we wishe abantu. Dore ngo barazana umukobwa we. Mukobwa wanje! Dore umupolisi sinya. Jacob nawe arahari. Uriya ni umukobwa wanje. Mukobwa! Ako kanya bamukubise ikibuno cy'imbunda ku mutwe. Dore umutwe ngo barawumena. Mukobwa wanje! To abakamurinze abapolisi bo ubwabo nibo bamugambaniye. Mutabara umukobwa wanje! Ndakwinginze, mwimubabaza. Dore Jacob, dore Jacob, umukobwa w'inzirakarengane, umutwe barawumena. Mbibutse, twatangiye filime y'umukobwa ari kwa muganga. Kurikira unarebe. Sawa, ndasinya, ndemera ibyaha byose kandi njye wabikoze, ninjye wishe bari abantu. Uriya mukobwa wanjye ni inzirakarengane, mumureke. Sign कर। Sinya, sinya tumureke, ndakwinginze mumureke. Dore umukobwa umutwe bawumenye, amaraso ni menshi, umukobwa ari gutakaza amaraso. Abapolisi hano baraseka. Byose nabyemeye, nimwakire. Mumwihorere agende, ndabasabye, ndabasabye. तुझे हम कचरा लगे थे? Hajya wavuze ko twebwe dufite umwanda sha, amafaranga yacu ari umwanda. National flag में लिपटना है अब तेरी। Urashaka ngo nupfa bazakwambike idarapo ry'igihugu ku murambo wawe? लाश कचरे में मिलेगी। Ikigoryi gusa. ये तो सिर्फ ट्रेलर था। Ibi ubonye ni trailer, ntabwo filime nyayo wari wayibona. Tegereza. बोला तो आपने Uribesha gufungura umunwa mu rukiko ukavuga yuko twaguhatirije umukobwa wawe azahita apfa. Dore Jacob ngo arahita afata umukobwa sasa akamutwara. Jacob niwe uje uri gukubita uyu mukobwa, kano kantu ntimukibagirwe. Jacob niwe uje uri gukubita uyu mukobwa, ni nawe umuvishije amaraso akamumena umutwe. Dore umukobwa w'inzirakarengane, papa agasigara ari kurira, birababaza. Dore abapolisi bakamurenganuye, mugabo yaraboroze. Ibyo byose nibyo baganiriraga. Aba bakobwa bari hano, aba mu giturage disa agahinda ni kose. Umugabo kano kanya tuvugana ari jeni arafunzwe. पर ये हाल करोगे, पत्थरों से मारोगे, Nitutemera gukorana n'amashaka yanyu muzaza mutwangirize, हाल करोगे। Ese muzatubabaza? एक इंसान को फांसी के फंदे तक पहुंचाओगे। मेरी बेटी को खुशहाली का आशीर्वाद देकर गया था वो। Uriya mugabo yahaye umugisha awuhereza uyu mukobwa wanjye yuko azakora ubukwe, nanjye nasezeranije yuko ubukwe bw'umwana we nzabuyobora. None ndiwo mwifuza ko tubikora, niyo mpamvu kugira ngo isezerano ryanjye ndirinde, umwana wanjye yatangiye intambara hagati yanjye n'abanzi be. Tugomba gukora ibishoboka byose tukagarura uriya mugabo. Iyo umwana wanjye abishaka yari no kugushimuta mu kabari muri mwagiye kunywamo inzoga. Gusa papa wawe ntabwo yari gupfa kumenya uburibwe umubyeyi agira igihe cyose yabuze umwana we. None se umwana wawe ibi ni wowe bitangije, byaramubabaje. Umwana w'umuhungu iteka agomba kubungabunga icyubahiro cy'umuryango igihe cyose se atagishoboye cyangwa se se atariho. Proud of my son. Niyo mpamvu ndewe ishema n'umwana wanjye. I am proud of my son. सम्मान के लिए, पूरे गांव के सम्मान के लिए। Kugira ngo uyu mwana abungabunge isezerano se yarahaye uriya mukobwa, एक माँ के दिए वचन के लिए, ndetse anabungabunge isezerano mama we yari yarahaye uriya mukobwa, के पीछे कैद सच्चाई को सामने लाने के लिए। Niyo mpamvu yavuze ngo azakora ibishoboka byose। इसीलिए I am proud of my son. Azane I am proud of my son. Ababongamiye inshuti yanjye, niyo mpamvu ndi proud, ndewe ishema n'uyu mwana wanjye w'umuhungu. Anti ndimugira ikibazo, aba bose barabyumvishe sasa, bamenye yuko ababyeyi baba ari abagome. Ndabyumva uburibwe mwanyuzemo, gusa ba papa bakoze amakosa. Gusa ikibazo mufite umuntu umwe uri kubagwanirira, ariko bo ni uturere tubiri, muzabahagarika gute? Bo ni uturere tubiri, muzabahagarika gute? Mwakoze amakosa. Coma में पहुंचाना बहुत बड़ी गलती थी। Kuba mwaratumye uyu mukobwa wanajya aguma muri koma, के चक्कर में आकर आपस iri ni ikosa rikomeye rya mbere mwakoze, ndetse n'irindi kosa mwakoze ni ukuba mwaremereye umwanzi wanyu akaza hagati yanyu mugashwana. Papers पर साइन करे उससे mbere yuko uyu mukobwa Raju asinya ku mpapuro, पहले अगर उसने तुम्हारी बेटियों का सहारा लेकर इस niba batangiye gukoresha abakobwa banyu bakaba batangiye kubatwara, involvement expose कर दिया तो mugomba kumenya yuko nta kindi bifuza uretse kubagaragaza imbere y'isi. Niba bagaragaza ibintu byanyu bizaba bibarangiriyeho. Twebwe turangira छोटी सी झलक थी, अब तुम लोग हमारा असली रूप देखोगे। Twebwe kano kanya nje n'inshuti yanjye twariyunze, nta kibazo na kimwe dufite. Uranyumva neza? Nta muntu n'umwe waduhagarika nyakubahwa. Ako kanya bakiri hano sasa, dore umusaza ngarabageraho. Mbibutse uyu ni se wa musore, isliye yahan lekar batubwiye ko baturuka muri cya giturage, niyo mpamvu twahisemo kuba uburenganzira bakaza bakinjira. Mwinjire mugende mwebwe mutahe musubire inyuma. Namaskar sir. Ndabasuhuje nyakubahwa. Banyita Munikanda, क्यों अगवा करने वाला ndi papa w'umusore washimuse abakobwa banyu. अचार की बर्नियों को यहाँ रख दो। Ibyo mubifate mubishyire hariya. ये सब क्या है? Biriya ni ibiki? पूरे का अचार है। Iyi ni ipfuki Ubukire mbazaniye ni impamba mbazaniye, harimo ibintu bitandukanye. क्योंकि दुश्मन के घर भी अगर जाए, Twebwe mu muco wacu kirazira kikazirizwa kugera mu rugo rw'umuntu uwo ari we wese, kabone n'ubwo yaba ari umwanzi wawe, ntabwo wagerayo udafite ikintu umujaniye. None se kubera iki muri hano? Agira uca. इस महीने की 31 तारीख को Hari ikirori twateguye bita Sirilamana Vam, हमारे गांव kizaba tariki 30 z'uku kwezi mu giturage cy'iwacu. धाम से मनाया जाएगा। Kuri iyi nshuro tuzaba turi guserebura. परम मित्र रामकृष्ण राव पूज Turifuza yuko kuri uwo munsi ukomeye cyane mugomba kuzahagera, kandi n'inshuti yacu bita Rama Krishna Raju, वाले हैं। Wa mugabo ufunzwe nawe agomba kuba ahari. Mugomba gukora ibishoboka byose, कहना है कि फांसी के फंदे की बजाय वो mugomba kuzaza mukagera mu giturage cy'iwacu, ndetse n'uwo mugabo mukamufunguza, वापस लौटाने का ahubwo kugira ngo है। muzamufate mumujane baje kumwica. तो मनाना है अगर वही Urifuza ngo abaturage bamenye ko ari wowe wabikoze? Nitutabikora sabwo mwese tukabica bizagenda ute? हाँ। Oh, गांव के उत्तर में जो नारियल के बड़े बड़े खेत हैं, urimo uravuga abanyabyaha wohereje mu giturage cy'iwacu, bamwe bakanyura mu murima wa kokonati ngo baje kutwica to ndani ya mashambani, mu mashyamba rwagati. और दक्षिण में जहाँ बड़े बड़े गोदाम बने हैं, Bamwe banyuze imbere, उसके बीच में खतरनाक गुंडे भेजे हैं ना। ndetse abantu babi baje biyoberanije. कह रहा हूँ ना, जेल से खतरनाक कैदियों Mwohereje n'abanyabyaha bambaye iniforume ya polisi binjira mu giturage cy'iwacu bose mubesha. आप इन्हीं की बात कर रहे थे ना। Nibyo mwashakaga kuvuga ngo twese twapfuye. में कदम रखते ही तुम्हारा गांव तो होगा। Dushobora kugera mu giturage cy'iwanyu ntidusenye inyubako ziriyo, ariko nta kiremwa muntu tuzigera tuhasiga. पर उसमें को Murabyumva neza, bose baraza kwicwa. Abagabo bahageze, bageze mu giturage basore. Target! बहुत आसानी से वो खेतों से चल कर आ सकते हैं। Abasore bawe bashobora kwinjira mu mirima yacu. Godown पार करना भी उनके लिए आसान है। Gusa hari icyizere kintu, hari ikintu kimwe mutazi. जी सकते हैं, लेकिन Nubwo batera intambwe bakahagera, एक जगह उन्हें रुकावट होगी। gusa hari umuntu umwe batarengaho. Ninde? Ah. My son, umuhungu wanje. Ibyo bakora byose hari uwo batarengaho. मौत का तांडव देखने में मजा आता है ना। Ndagira ngo kano kanya mufungure mutangire mwitegereze ibigiye kuba ku basore banyu mwohereje mu giturage cy'iwacu to murima wa kokonati. Abagabo bariyo ni benshi, bunduki imbunda barazifite mu mashyamba rwagati to za filime z'ubwenge. Yewe, bagabo ni benshi to Tarzan. Yego nyakubahwa. कर लिए। Bageze mu mirima ya kokonati. Target मेरे साथ। Igipimo kiri imbere yanjye, umusore turimo turamubona imbere yacu. Ngwiki? Finish him. Mumurangize. Family को हम देख लेंगे। Ibisigaye turaza kubyitaho n'imiryango yabo turayitaho. To dore uwo baje kurangiza mu mashyamba. Tazani, byagenze bite? Imirima ya kokonati ndani y'amashambani za filime z'ubwenge. Yewe, rimwe rimwe aba bageze guca we twagezwemo. Dore umusore, dore ibyo akora we. Mutandukane, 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 mutandukane za filime z'ubwenge. Gasiya fight we, ngwino wigaragaze, कब्र में इधर ही खोदूंगा। Ngwino ngubone wa mushenzi we uriye to to to. Kumbe nyuma yabo, nyuma yabo, nyuma yabo barashize, barashize. डाकू alert, Tarzan in Daku go as backup. Target मेरे सामने खड़ा है। Igipimo kiri imbere yacu we. Kwereka sasa n'abari mu nzu, dore umusore ngo arabinjirana, kandi no hanze yarabamereye nabi. Baya bullets, masasu barasa icyo batabona we. To nyuma yabo rimwe. Daku वो हमें गुमराह कर रहा है, वो इस तरफ है। Arimo aratubesha, ntawe uri hano, muhindukira ari inyuma yacu. Barahindukira. Bakomeza imbere, bakomeza imbere. Kumbe inyuma yabo, inyuma yabo bica bicari bica rimwe. Gasiya mugabo afite ipiki, ipiki yewe. Uyu arasigara, asigara ari umwe. We rekeraho kwihisha wa mushenzi we, niba ufite ubushobozi nyiyerekeye ako kanya. Dore umwana, dore ipoto, dore ipoto. Gasiya yo ni ipiki y'umutwe. Respond Tarzan. Musubize Tarzan, musubize Daku. Ko mudasubiza ako kanya? Basubiza, basubiza iki? Musore wacu yabagezemo. Do za filime z'ubwenge. Do dore wa musore. We mumuhereze urupfu rubi cyane, mumwatake. Baya dore umwana Gasiya makaka down down. Koperative umwe n'imbaraga Musanze. Abayobozi baritegereza, baritegereza. We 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 za filime z'ubwenge. Batuca mbunda zose arazibaka. Gasiya makaka down. Fight fight. Dore umwana, dore ibyo akora, dore ibyo akora. Rimwe fight fight makaka down down. Fight Salich mwanya jake nagarutse mu kazi. Reka nawe uri kunyica mutwe. Gute watinyuka gukubita umupolisi? Ndi kugukubita, sindi gukubita umwanya w'icurico. Kuyobora abaturage batuje biroroshe, gusiga iturage wajemo wayobye. Yaje hano mu rugo iwanyu nta kintu mwigeze mumutwara, mutekereza yuko mwagira icyo mumutwara mwageze mu giturage iwacu. तुम्हारे पास सिर्फ एक हफ्ता है. Mubigumishe mu bitekerezo byanyu, musigaze iminsi 7. Mugomba gukora ibishoboka byose uriya mugabo ufunzwe mukamuzana. We nitutabikora uzadutwara iki? हम सिर्फ चिकन और मटन का अचार नहीं बनाते, जरूरत पड़ने पर दुश्मन का भी बना देते हैं. बात समझ में आई? तुम्हारे पास सिर्फ एक हफ्ता है. N'ayandi mahitamo mufite, mugomba kumuzana uriya mugabo uri muri gereza, mukamuzana muri iki kirori dufite mu giturage cy'iwacu. Basi ntibyatinze, dore umusore wacu mu giturage, dore umwana wa chief minister yaratuje. Umusore ari hano, kiriya kigoryi cyaranshimuse none dore kiri kwishimisha hariya. Reka ngwereke. Afata ingoni, akuraho ingoni. We wagakobwa gasanzwe nasiko ndiyatinyutse kungoraho. Gute wagira ubushobozi bwo kungoraho wowe? Kavayo karakaye. Ni ikihe kibazo cyawa? Watuzanye muri kino giturage, itna acha khana, itne अच्छे लोग, hari ibiryo byiza, turyama neza, ibintu byose bimeze neza. Itna kafi nahi hai na, gusa ntabwo bihagije. Iki bore ho rahi hu main, ndi kumva biri kumbo wa mfite ubunebwe. Inme nahi mil raha na, ngeneye kwishimisha. Kis tarah ka byose ni ibiki? Ngeneye umuziki, lekin average wala nahi, ariko utagira ngo ni ukubyinana n'abantu basanzwe. Dukeneye umuziki urimo beat, touch mein maza chahiye, nyine wa muziki muzima ufatika mwiza, tukenjoyinga tugaserebura. Bollywood hil jaye, kar payega tu? Wabikora tukaja kubyina, laga payega mere jaisa thumka? Tujye dekhna, ushaka kubibona? Okay, reka tubyine bas. Mbibutse ba chief minister babahaye iminsi 7 bisobanuye ko ari icyumweru kimwe kuba bakoze ibishoboka byose bakazana uriya mugabo uri muri gereza Rama Krishna Raju akaza kwitabira ibirori aba baturage bateguye mu giturage cy'iwabo. Ba chief minister ndetse nabo bakaba bahari, sinzi impamvu babahamagaye, gusa mbari uraza gusobanukirwa muranzi neza amayobera ni nayo. Mwamenye impamvu uriya mukobwa twatangiranye nawe ari mu bitaro, mwamenye impamvu uriya musore cyangwa se uriya mugabo afunzwe bitewe nuko yanze gukora ibitemewe n'amategeko ngayishire amafaranga y'abari abagabo. Ibyo byose mwabisobanukiwe, narababwiye ngo banyita mudasobwa mugasobanuye, mbari amayobera ni nayo. आशिकों की लाइन में पहले हम खड़े, प्यार से बुलाओ ना गंडर गंडर बाय। छन छन घुंघरू की खन खन चूड़ियों की सुन के मैं आ गया गंडर गंडर बाय। None sasa dore sheni muri gereza, uw'imitwe ahinduka umutware, umwami agahinduka umwarimu, ku isi ni gatebe gatoki uramenye wiba umuhemu. Dore uwari umukire aryamye hasi muri gereza. Nyakubahwa sinya kuri izi mpapuro. Beti ki suraksha ke liye aapne apna muh band rakha na. Wari warahangayikishijwe n'umukobwa wawe, gusa kano kanya nakubwiza ukuri ko atekanye, ari mu maboko meza. मैंने आपसे कहा था ना कि आप एक फरिश्ता है और अपने फरिश्तों को बचाने के लिए nakubwiye ko guceceka kwawe igihe kizagera Imana ikakurenganura. धरती पर उतरे Imana yakohereje umurinzi, sinya kuri izi mpapuro dusubire kujurira dutangize urubanza bushasha. Bas ngo ngwiki आपने सुप्रीम कोर्ट में अपने केस को रीओपन करने Raju yongeye gusubiza ikirego mu rukiko. मुताबिक आपने राम kimara kubimenya torture किया umukobwa we कबूल करें और अब उसकी बेटी मिसिंग है. Umukobwa kano kanya yagiye. सबके पीछे का आपका मास्टरमाइंड ushobora gusanga icyatumye uriya mugabo yemera ibyaha byose Malhotra भी दिल्ली में ari uko umukobwa we bari baramushimuse, yarashimuswe n'umugabo bitaga Mr Malhotra muri New Delhi bamushimuta. की सारी लीगल टीम अब पूरे जोश में है sir. Ndetse abanyamategeko bose b'uyu mugabo bongeye kwihuriza hamwe biteguye kumuburanira. Ramakrishna ने अगर बोलना शुरू किया ना तो सिर्फ कोर्ट में नहीं सर, पूरे पार्लियामेंट में अफरा तफरी में। Raju natangira kuvuga ikintu na kimwe mu rukiko umenye ko ibintu biraza kuba bibarangiriyeho. अब क्या करें? Dukora iki? Surrender. Tumanike amaboko. Bas abaturage hano bateguye umunsi mukuru wabo, mbibutse baravuze ngo dushaka kugira ngo muzazane chief minister, mwembi mugomba kuba muhari mukazana n'uriya mugabo ufunzwe uri muri gereza. Mbibutse uyu mugabo uri muri gereza yemeye ibyaha byose bitewe n'umukobwa we, none bamaze kumubwira ngo umukobwa wawe kano kanya aratekanye. Atekanye gute? Umukobwa warihe? Ninde wamutabaye? Urasobanukirwa. Ndasobanura. यह विराजमान हो गई है। अब हम राम और सीता के विवाह की तैयारी करेंगे। मुहूर्त का समय हो गया है। पूजा में बैठने वाले दंपति जल्दी से तैयार हो जाएं। Kanya sasa bano bari hano Yitegereje inyuma, kumbe dore umugabo yahageze. Yesu Kristo, dore ibyishimo, dore amarangamutima, dore ngo birabarenga. Nyuma y'igihe kirekire umugabo bari baramukatiye urwo gupfa ako kanya. Umunyamategeko we bamushyira down, bamushyira hasi ako kanya. Za filime z'ubwenge banyita mudasobwa mugasobanuye to ibigabo biragera. Jail se bahar nikal kar itni dur. Ntabwo twamuzanye hano ngatanga ubuhamya. Mehman nawazi dekh. Nta nubwo twigeze twifuza yuko mwatwakira neza. कल अगर इसने होशियारी करके कोर्ट में अपना मुंह खोला तो उसका क्या हश्र होगा ये दिखाने यहाँ आए हैं। Ahubwo ibintu byose bigiye kubabaho mugiye kubibona, kubera ko uyu mugabo aramutse ageze mu rukiko yatuvuga nabi bikarangira dufunzwe. Uzi ibintu bigiye kuba hano ni ibibaye kuri uyu, ibibaye kuri uyu, no kuri uriya, no kuri uriya, n'uriya, n'uriya. Na se w'umusore bamuteye icumu. Mama we, dore amaraso ngarataruka, kumbe icumu ryamugezeho. Do za filime z'ubwenge komi number 1 banyita mudasobwa mugasobanuye ijambo kurindi. Wadutumiye ushaka guhangana natwe, twaje twaje kandi duturutse kure, twanazanye nawe. Niba watinyuka gerageza umushyire ku ruhande rwawe niba uzi ko uri umugabo. कोई नहीं रोक सकता और तुझे लगता है तुम उनके विवाह को रोक देगा। Mutekereze yuko mwaduhagarika nta nzira mufite. कृपा से ये काम पूरा होकर रहेगा। Mugiye kubibona uyu munsi uraza kuba umunsi mubi kuri mwe. ठीक रहेगा। Ngaho mugerageze mumuhagarike niba mushobora. Yewe dore icumu gasiya down down. Rimwe dore umusore uri hano, umusore uri hano vayo. When the going get is tough, the tough keep going. Y'urugendo rubananiye abashoboye kurugenda turarugenda. Fight. Rimwe umusore uri hano bangutse kichigasiyaja down. Dore ikirenge we ndabakubita n'ibikoyi byanje. Do ndamanza arabiyambira mugani wa yakuza. Gasiya fight, Gasiya down. Bigabana byinshi, bigabana byinshi, bigabana byinshi. Bayo mwana arerekera, arerekera dere ndani ya mariba mu mazi. Bigaba bimusangayo mu mazi, bigaba bimusangayo. Do za filime z'ubwenge. Musore ari mu mazi hasi, kumbe mu mazi hasi hari ingota zirimo. Girucara zifata. Fight, fight, baga rimwe. Gasiya makaka down down. Musore aca umurongo, umugabo aharenga rimwe. Yewe fight. Musore arica, bica bicari, bica bicari. Do fight, fight. Yewe do do fight. Aba barikanga dore umwana rimwe ngota ngota cuma cuma ku bagabo. Musore arica, musore arica. Musore afite imbaraga k'ikigasiya. Ako kanya yari uwamukubise ikintu ku mutwe. Do amuturutse inyuma mwongeze inyundo ku mutwe. Bahita umusore batangira kumuvuna amaguru, baramwubikiye. Umusore baramukoma, bigabana byinshi, bigabana byinshi. Izi ni za filime z'ubwenge. Abaturage bagerageje. Kurwana barabakoma, baturage barabakoma, umusore ari hasi we, abaturage batangira kubica, birababaza. Papa, ndakwinginze mumureke wenyine. Umusore ari kuva amaraso menshi, bamwatatse bamuturutse inyuma. Dore mama we disi ngo biramurenga, gahinda ni kose. Mwana yibarutse ari hasi. Wenda mwanya dufite mumukata umutwe. Umva ikigabo ngo kirahita gitegeka, amabere yongeje umusore ari imbere ye, mama we ari imbere ye, ati mumukata umutwe. Do bafata ibyuma, bikaba bivayo. Papa mwibikora, mwibikora, ndabasabye mwibikora papa, mwitinyuka. Umusore barategetse ngo bamukate umutwe, mama wari imbere ye. Uzi umwana wareze, umwana watwise amezi 9, bakaza kumukata umutwe uwari muntu utazi umuryango, ukina n'umuryango w'umuntu. Baravuga ngo iyo ushaka ki? ये क्या हो रहा है? हम ऐसे ही हार जाएंगे क्या? Sheri turi gutsindwa. साथ राम का आशीर्वाद है और जिसके ushaka imbwa kubita shobuja niko bavuga. साथ राम है। Rurutiramari ku ruhande rwacu, ntuze kubura icyizere. Umwana atangira gukanguka sasa. Yewe rimwe gasiya do, bakaba batinyutse kwataka umusore, barakubiswe, barakubiswe ako kanya. Do Sambaldeya, uyu ni nani? Komi number 1, DJ Sariki, DJ Mwanya, DJ Jaji, aho mu Burundi mubabwire ko nagarutse mu kazi. Wesh, abari Kirundo, abari Muyinga, mwese mumenye ko mudasobwa mugasobanuye ari gusobanura. Wesh, DJ Nino mu karere ka Gakenge, DJ Fuadi mu Gahunga Kabarashi, DJ Vinox Mwigora, DJ Kwitonda Kiyanja, mudasobwa mugasobanuye ari mu kazi. Komi number 1 ni ijambo kurindi, ninduje gutabara. Abagabo baritegereza, abagabo baritegereza. Waruje uyu mugabo ninde? Uyu ni nani? Umugabo uri hano sasa arasa n'umusore uri hasi. Witegereze filimi, ariko we ni umusore. Abatazi feyi dore nuko asa, n'ukuboko nuko bimeze. Abatazi feyi mumumenye. Gasiya umwambi, mugabo zo hasi, arongera ararodinga, arafora, ashyiramo undi mwambi. Yewe dore icyo umugabo akora. Bagabo bavayo, bagabo bavayo. Mugabo agira uca, afite imyambi myinshi, fata imyambi 3 icyarimwe. Makaka down, down, chuma Gasiya, Gasiya ngawe wajaga he, wajaga he. Dore umugabo uriya afite ubugome n'ubwibone, afite ubugome n'ubwibone, waratandukanye, waratandukanye. Difference babayo makaka. Dore imyambi, dore imyambi. Fight, fight, yewe down. Umugabo uriya nawe nta mikino afite. Uriya mugabo ninde? Apanikine y'uyu musore, bapaniki. Ako kanya sasa uje ari kumwe n'umukobwa w'uyu mugabo wari umaze iminsi afunzwe. Uyu mugabo ninde? Mwana wanje w'umukobwa. Dore umukobwa ngarongera akabona sedisi. Umugabo uriya ntabwo aseka. Ako kanya Mahorotura nawe bamufashe. Mugabo yaraje yambira umukobwa we. Dore umugabo uriya ntabwo aseka. Mumwice, mumwice. Bagabo bavayo, koperative yanyu murayizi. Bagabo bavayo, fata umwana. Umwambi, fata umwambi. Go za filime z'ubwenge, mudasobwa mugasobanuye. Yewe wowe wowe, baya yewe, bagabo bakubitwa n'umuriro. Go mugabo ibyo akora arabizi, mugabo ararimbura. Umugabo uriya ntabwo aseka. Uyu mugabo ninde? Uyu mugabo apanika n'uyu musore. Uyu mugabo akora ngande? Urasobanukirwa. Bagabo bavayo ni benshi n'umwe. Yewe ni benshi n'umwe. Fata icyuma, fata icyuma. Go fight, baramuzenguruka. Go dore umusore uriya, dore ibyo akora, afite ipoto, afite ubwibone, dore ibyo akora za filime z'ubwenge. We fight rimwe, makaka down, bayobye. Fight koperative ubumwe n'imbaraga Musanze, filime z'ubwenge zikabageraho. Arica, abica bicari, bica bicari. Fight yewe, umusore rero wenda nubwo aseka. Yewe dore, dore ubwibone. Naga down, naga down, gasiya down. Dore ipoto, makaka, makaka, ndabakubita, ndabakubita. Dore umwana. Fight rimwe, yewe baramuha. Umugabo ntabwo agera hasi. इस सारे फसाद की जड़ वही है। मैंने जाके we bara nicyo kibazo cyacu bwa mbere, abari bo mumanza kwica bavayo. Abagabo bavayo barerekera, berekera imbere, bashaka kwica uyu muryango. Umusore aritegereza, aramanza aritegereza. Fight rimwe, cyuma, cyuma, cyuma. Yewe data we, za filime z'ubwenge. Fight, fight, gasiya, cyuma. Koperative ubumwe n'imbaraga, filime zibageraho. Makaka down, down, za filime z'ubwenge. Mugabo arica. Aba baje kwica umuryango sasa, baje kwica umuryango, baje bihuse. Dore umwana mama we, to ngiyagatera, ngiyagatera za filime z'ubwenge. To fight rimwe, makaka kupa basi. Uyu ni nani? Akora ngandi? We chuma fight, chuma, chuma. No time, no time, no time, no. Musore uriya dore ibyo akora, dore ibyo akora. Uyu nawe ari kuzanzamuka. Fight, fight. Musore uriya dore ibyo yakoze. किस सोच में पड़े हो? Murimo muritegereza iki? Ikibazo muri kwibaza ngo ibindanga ni ibihe? से आया हूँ यही ना. Muribaza imbambu ndi hano. मेरा क्या connection है? Mukibaza imbambu cyangwa se mukibaza ngo mburiye n'ibibazo byanyu. Connection है. Hari ikintu kiduhuza. ये पापों का और मेरे गुस्से hari connection है. Umujinya wanje wambuje n'ibyaha byanyu mwakoze hari aho bihuriye. वो मेरी जान थी. Umutima wanje, मेरा प्यार, urukundo rwanje, मेरी परिणीता, ubuzima bwanje mwarabubabaje. शादी के लिए इस गांव में आई थी. Umukunzi wanje yaje hano aje kwitabira ubukwe. जहां वो एक दोस्त से मिली. Yagombaga kunyereka umuvandimwe. मुझे कहा मुझे भी मिलवाएगी. Yambwiye yuko ari surprise, ambwira ko azabimbwira umunsi azabagarutse. Surprise देने वाली थी, लेकिन उसके पिता को जेल होने के कुछ ही दिनों बाद वो गायब हो गई. Gusa nyuma yuko umukunzi wanjye yari amaze kwitabira ubukwe muri kino giturage cyangaha, ari kugaruka yaburiwe irengero, yarabuze. उसे ढूंढा, naramushakishije, पता चला तुम दोनों ने मिलकर उसे गायब किया। Naje kumenya ko ari mwe mwabigizemo uruhare kuba umukunzi wanjye yaraburiwe irengero. Sasa abanyarwanda musobanukirwe neza, bisobanuye ko uyu musore muri kubona akundana na wa mukobwa mwabonye filime dutangira filime ari kwa muganga. Uyu mukobwa baje banari kumwe, bisobanuye ko uyu musore akundana nawe, ariko uyu musore akabasa n'umusore wo muri kino giturage. Ariyo mpamvu umukobwa yamubwiye ngo ngufitiye surprise, hari ikintu nshaka kukubwira. Na nibyo wa mukobwa yabwiye wa musore wacu uwo hano muri kino giturage, musobanukirwe. Jisne use chua use kaat diya. Umuntu wese watinyutse gukora kuri uyu mukobwa ngundana nawe, harimo umugabo bita Jacob, nahise mwica. Teri zindagi mein hamdard ban ke aaya aur teri zindagi mein icyari gisigaye kwari ukwinjira mu buzima bwanyu. Tab tak mera banda pehli chaal chal chuka tha. Gusa nubwo byari bimeze guco, uyu musore wacu wo muri kano gaturage kangaha yari yaratangiye akazi, ndetse twari twaratangiye gukorana kuva kera. Nita ko dhundne ke liye us mastermind ko nawe wambwiye yuko ngomba kwihangana ngabareka mukaguma muri bazima kugira ngo ukuri kuje ahagaragara. Aur isiliye tum dono ko zinda rakha. Ndetse ambwira ko hari n'undi mugabo ukomeye cyane ubiri inyuma uri muri New Delhi. Ye pata chalte hi main seedha Delhi pahuncha. Niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kuja muri Delhi. और मेरी परिणीता को gagenda ngaje kubohora urukundo rwanje. Makaka rimwe gici down. Ikigo ry'imawurotora nuko bagifashe umusore ahita gutabara urukundo rwe disi. होश में आते ही उसने सबसे पहले क्या कहा? Wabuze ikintu cya mbere uriya mukobwa yansabye akimara gufungura amaso, ndashaka kubona papa wanje. Ninjiye muri uru rubuga cyangwa se muri indambara tumhe apne pairon mein giraya, mbagaze n'amaguru yanjye abiri kugira ngo mwebwe muje hasi. Khada tha uski raksha karne ke liye, mbagaze ku ruhande rwa uriya mukobwa sheri wanje, lekin wo uske sath khada tha uske baap ko diye ek vachan ke liye. Gusa mugomba kumenya yuko uyu mwana nawe uri hano hari icyo yarasezeranije ababyeyi be dilane ke liye. Uyu mwana muri kubona hano, uyu musore muri kubona ni indwanyi irenze cyane n'umusore wo kubarwa. Ek nek insan ko insaf dilana chahta tha, kubwo gushaka kurenganura umuntu w'inzirakarengane, umugabo mwiza ban gaye par apna farz bhul gaye ho. Yisize mu byago ashaka kubashira hasi mwebwe. Ya dilaunga tumhe. We mwiteguye gutanga ukuri cyangwa muravuga ukuri cyangwa ndi mukuvuga? Twakoze amakosa, tubabarire, turaza kwemera ibyo muri budusabe byose. Ako kanya sasa dore abanyamakuru ngo barahita bahagera. Pachis David mubabwire buri kimwe uko mwabikoze kose, imigambi mibisha yanyu yose muyibabwire. Bas ntibyatinze Beta, mwana wacu tuzakugumamo ideni ry'ubuzima kuba udutabaye ideni. Umusore araseka. Abantu batanga umwanya wabo kugira ngo babone ibyishimo, cyangwa bagatanga amafaranga bashaka ubushuti, ariko se ninde watanga ubuzima? Ariko harababutanze, harababutanze. Uyu musore muri kubona yatanze ubuzima bwe abushira mu kaga bitewe nuko yifuzaga kubarenganura. Ahubwo mumenye neza yuko ariwe muri mideni, naho nje ndadeni mu ndimo. Rukundo rwanje amur urishimye kano kanya. Mukobwa dore ngaramuyambira, bakobwa nibyo mbabwira, mushaka abasore bameze nka feyi. Mwene umusore genda umanzure na papa wawe, ndaza kuba ngutegereje. Ye sab humne kiya hai Ramkrishna. Nimwe mwari mubiri inyuma, yego twarabikoze, amakosa yose turayemera. Badi position par hokar ntabwo mufite isoni nyuma y'ibyo mwakoze byose. We mwegere inyuma. Beta, mwana wanje w'umusore muto urinde Kodesh, uramwita Maloko, crime capital. खूंखार don Daniel के बारे में सुना होगा। Ushobora kuba waramwumvisheho bavuga abantu batazwi bitaga Don. 30 साल से राज कर रहा, imyaka 30, 3 governments बदल चुकी है, leta 30 की आर्मी है, abantu barenga 30,000 कर पाया। Abo bose nta n'umwe wigeze atinyuka kumukoraho. इसका उससे क्या लेना देना? None se apana iki n'uriya musore? Sir Ni nawe wamwishe. Uyu mugabo sasa, uyu musore uri hano bavuze ibigwi bye, ni indwanyi ikomeye cyane, n'abantu bapfa kumumenyera, hari intambara nyinshi yarwanye. Umusore uri hano neza neza asa na Feyi. Do do, abatazi Feyi ukuboko kwe nuko kumeze, iyi mubyumve neza. Do bas komi number 1 banyita mudasobwa mugasobanuye. Narababwiye ngo naza bajahe ukamenya ngo niko bufatanye n'ubumwe n'imbaraga musanze filime z'ubwenge zikabageraho. Ciao ciao, Imana ibarinde bakunda. Yari mudasobwa mugasobanuye. Bye. Action.